South Korea niho tugiye kuba turi. Iki gihugu ni Korea y'Amajyepfo, kigize gutya kiba gikubise imizinga karundura ku mupaka neza neza ubagabanya na North Korea. Ibi ngibi bitumye Kim Jong Un avuga igiswahili ndetse avuga n'iringara bitewe n'ubwoba yari amaze kugira aketse ko South Korea ashobora kuba imuteye. Murabizi hashize igihe kinini North Korea ariyo Korea y'Amajyaruguru kwa Kim Jong Un aribo bakomeza gukubita ibisasu batajya bahagarika n'umunsi n'umwe, ariko noneho ubwo South Korea nayo ikoze mu nganzo igahita nayo ibigerageza gukubita ibi bibombe, ikivuyemo North Korea kwa Kim Jong Un nawe abonye ko ibintu byose bishoboka. Gusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vedi Frank, nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze kuhagera ndetse mukamwafasha inyakira amajwi zanyu. Niba mwamaze kuzifata aho ni fresh, tugiye kujyana mu makuru rero nkuko dusanzwe tubigenza. Murabizi ko benshi tubasaba gukanda subscribe, wowe uba ari ubwa mbere ugeze kuri Paparazzi, tukagusaba no kudufasha gusharinga ayo makuru ngo abashe agere ku bantu benshi, kuko ni wa muvuno wacu murawuzi, kugira ngo dutangaze amakuru kandi tuyageze kuri benshi badukurikirana. Ni byiza cyane. Umusangwa fata iyo link uyishire stati yawe Facebook, Twitter hose, noneho ubundi tubashe twatwike turi kumwe mu makuru atari ivumbi. Ndihuse rero nkujyanye byihuse cyane muri South Korea. South Korea niho tugiye kuba turi. Iki gihugu ni Korea y'Amajyepfo, kigize gutya kiba gikubise imizinga karundura ku mupaka neza neza ubagabanya na North Korea. Ibi ngibi bitumye Kim Jong Un avuga igiswahili ndetse avuga n'iringara bitewe n'ubwoba yari amaze kugira aketse ko South Korea ashobora kuba imuteye. Murabizi hashize igihe kinini North Korea ariyo Korea y'Amajyaruguru kwa Kim Jong Un aribo bakomeza gukubita ibisasu batajya bahagarika n'umunsi n'umwe, ariko noneho ubwo South Korea nayo ikoze mu nganzo igahita nayo ibigerageza gukubita ibi bibombe, ikivuyemo North Korea kwa Kim Jong Un nawe abonye ko ibintu byose bishoboka, dore ko ahise agira n'ubwoba burenze ndetse n'umuryango we bose bagahungabana bakavuga bati South Korea ishobora kuba igiye kudutera, kandi bo buri gihe bakarasa za ballistic ndetse bakarasa n'ibindi bibombe biremereye. Ugasanga rimwe na rimwe Japan ndetse n'iyi South Korea bagize ubwoba bw'ibyo Kim Jong Un aba yarashe. Rero niho South Korea yaviriyeyo iravuga iti se nk'uyu nguyu yaragira ubwoba, yibagiwe ibyo yirirwa aturitsa buri kanya ndetse agamije kugira ngo ahungabanye umutekano wo mu karere dutuyemo. Ubu ngubu nibwo yumva ageze ubwoba, nagume hamwe, twebwe nta gahunda dufite yo kuba dushaka kumuhungabanyiriza umutekano, natwe twari turi muri testing y'ibikoresho byacu, ariko urabona ko ari ugize ubwoba bwinshi cyane, kandi buri gihe asanzwe arasa ibyo bisasu hafi cyane umunsi ku wundi, twebwe tukamwihora tukigira nk'aho tutabibonye, ariko noneho twebwe turashe imizinga ikabakaba 6 gusa. Umva amagambo yose Kim Jong Un avuze. Kim Jong Un avuyeyo abasha kubwira South Korea, atangiye avuga ati ikintu kiri kubashuka ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndetse ni nayo ibashuka kugira ngo mukomeze gukora ibintu nk'ibi ngibi. Ati tekereza kuba kurasa hafi ku mupaka udutandukanya namwe, ubwo ibyo bisasu urashe iyo bigira umusirikare wacu bihitana cyangwa umupolisi mwajyaga kuvuga ngo iki, ko twajyaga guhita tubemeza mu buryo bwihuse cyane. Nibwo South Korea babwiye iti none turinda turasa abasirikare bari ku mupaka tubashakaho iki? Nta mpamvu, gusa natwe tuba dushaka kugira ngo tukwereke yuko natwe dushobora gukora ubusazi nk'ubwo we wibwira ufite. Iyi ni South Korea yasubizaga Kim Jong Un ndetse arababwiye ati
ntabwo ndi bujye guterana namwe amagambo, nimusubire mukore igikorwa mukoze hanyuma murebe ibintu ngiye kubakorera. Ati niba wowe wiyizera yuko ufite imbaraga we South Korea, ngaho gerageza usubiremo wongere urase ku mupaka iduhuza, noneho turebe umugabo uza kuba umugabo arabarinde, kuko twe turabizi neza ko twiteguye kera igihugu cyanyu. Ubwo rero nta kindi kintu gishya ushobora gukora nakumva ko ari ikintu gishya kintunguye, ntibibaho. Ngayo nguko rero gusa Kim Jong Un atanze warning kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo n'abambari babo aribo ba South Korea kwitondera ibyo barimo barakora, ngo byanze bikunze ngo uku ni ugukomeza gusomoza Kim Jong Un ngo barebe yenda ukuntu baza kumumiza nkeri, ariko byanze bikunze babanjije kumwereka ko ibintu byose bishoboka. Ariko ibi nubwo bivuzwe uko Leta Zunze Ubumwe za Amerika nta kintu yigeze ibivugaho, dore ko niyo yagira ikivuga yavuga ko ari South Korea yabikoze, ko nta ruhare Leta Zunze Ubumwe za Amerika yaba yabigezemo. Ngayo nguko rero ngira ngo murabyumva ukuntu biba bimeze, yewe ni imiguruko imwe ya danje. Muri kino gihe usanga ibihugu byose buri kimwe kirimo kirareba ikindi ikijisho, ndetse no kutumvikana kw'ibihugu byinshi byanze bikunze kuvaho Covid yagiye isa n'igabanuka, haje icyorezo cyo kwangana, haza icyorezo cyo kugambanirana. Ibi byose ubisanga kuri iyi si dutuyemo, ndetse kugeza n'ubwo noneho ubugambanyi bwonyine bwibera mu ngabo z'ibihugu ugasanga rwose ntibacana uwaka. Ukibaza uti si umuntu tutanaziranye, tutigeze tunavugana yenda ngo tube inshuti tutandukane, ibi byose biva he? Ntawamenya, gusa uko mubyumva uko natwe niko tubyumva. Reka dutegereze icyo Kim Jong Un aza gukurikizaho nyuma y'uko akomeje kuva agakomeza yihanangiriza Leta ya South Korea. Uwiteka akomeze aguhezagire. Nous assistons dans l'est du Congo à une régression inacceptable. L'offensive en cours de la milice M23, sous sanction du Conseil de sécurité, est une guerre qui nous ramène 10 ans en arrière. Elle a des conséquences terribles pour les populations, et je pense en particulier aux centaines de milliers de personnes déplacées à qui tout manque. Et la capitale de la région, Goma, est menacée. Byibumbiye hamwe mu muryango wa East Africa bakagombye kuba bakemuye ikibazo cy'iyi ntambara ikomeje gutuma abantu benshi bahunga, abandi bagapfa hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ndetse Macron ateganyijwe kuza muri kino gihugu cya RDC mu minsi mikeya cyane, harabura amasaha gusa ngo abe yageze muri RDC. Ariko kandi mbere y'uko haguruka, ibi ngibi ni bimwe mu byo yabanjije kuvuga, ari kuvuga cyane ku ntambara zikomeza kugaragara muri Afurika. Nanone yongera aravuga ati sinibaza ukuntu imyaka 30 ishobora gushira iki gihugu cyo muri gihugu cya Congo kitarigera gitekana n'umunsi n'umwe. La première urgence est humanitaire et nous y travaillons avec nos partenaires européens. Et j'ai eu à plusieurs reprises et le président Tshisekedi et le président Kagame sur ce sujet. Je voudrais ensuite rappeler 2 principes fondamentaux. L'unité, la souveraineté, l'intégrité territoriale du Congo ne se discutent pas. C'est notre position constante et cette position n'a pas changé. Deuxièmement, il n'y a pas de 2 poids 2 mesures. La guerre dans l'est de la RDC ne doit pas être une guerre oubliée. C'est pourquoi j'ai passé autant de temps à parler avec chacun des acteurs et surtout que notre politique est de soutenir sans relâche le cadre des discussions que le Kenya et l'Angola ont mis en place. Et j'ai pu d'ailleurs aussi échanger avec les 2 présidents pour soutenir les médiations régionales qui se sont déployées. Nous avons d'ailleurs soutenu le déploiement des troupes kenyanes dès qu'elles ont pu s'installer. Nous en avons été, je dirais, à l'initiative diplomatique. Et j'ai encore parlé ces derniers jours au président pour unifier les différents processus de médiation régionale. Je reste convaincu que la réponse doit être collective et c'est précisément le sens des entretiens que j'aurai aussi avec mes homologues
avant de venir à Kinshasa. Suhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vili Frank nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze gufata inyakiramajwi zanyu aho mwaba muherereye hose, ushobora kuba uri muri Afurika ariho twumvira cyangwa ukaba uri muri Aziya, ushobora no kuba uri muri Amerika tutibagiwe no mu Burayi. Mwese ariho mutwumvira mbahaye ikaze bavandimwe. Wowe mushyashya ushobora kuba ukigera kuri Paparazzi ngaho dukandire subscribe, tuzikunda cyane nk'amata y'abashyitsi. Iyo uyikanzeho Imana ihita iguha umugisha mwinshi cyane, kandi ikindi cya kabiri uhita ubona uburenganzira bwo kujya ukurikirana amakuru yacu guhera saa 10 z'igitondo kugera hafi saa 6 z'ijoro. Ubwo urumva n'uguhera saa 10, ubundi twajyaga duhera saa 11, noneho ubu turahera saa 10. Nibwo rero mujye muba mumaze kwibyura, noneho ubundi dutangirana amakuru tuhatwike mpaka umunsi wose kugera saa 6 z'ijoro. Turihuse, ntabwo turi butinde, reka twinjire mu makuru. Perezida Macron mbere yuko ahaguruka mu Bufaransa yerekeza mu bihugu bya Afurika, imbere yabanje kugirana ikiganiro n'abanyamakuru batandukanye bo mu gihugu cyo mu Bufaransa, ari naho natwe twabonye kopi y'ibyo bimwe ibyo yatangaje. Noneho turavuga duti reka tuze tubisangize abataramu benshi mwumva n'igifaransa ndabizi 5 kuri 5. Ndaza kuvuga make ariko we yenda araza kuba abibaganirira mu magambo ye yivugiye. Gusa icyo tuzi cyo nuko yabashije kuvuga ko ndetse yategetse M23 kugira ngo ihagarike imirwano ku gihugu cyo muri Congo. Ni ukuvuga ngo kuri kino gihugu cya RDC, ni ukuvuga ngo aho yavugaga ati tumaze igihe kinini twingingira iyi mutwe guhagarika imirwano ku bitero igaba ku ngabo za FARDC, ariko kandi bisa naho bavuniye ibiti mu matwi, ntabwo bashaka kumva ibyo tubabwiye. Ikindi cya kabiri, na Kongo ubwayo igomba gukora ibishoboka byose ikayoboka inzira y'amasezerano. Ntabwo byumvikana uburyo iki gihugu gishobora gukomeza kirimo intambara mu karere kandi harimo ibihugu. Nous assistons dans l'est du Congo à une régression inacceptable. L'offensive en cours de la milice M23, sous sanction du Conseil de sécurité, est une guerre qui nous ramène 10 ans en arrière. Elle a des conséquences terribles pour les populations, et je pense en particulier aux centaines de milliers de personnes déplacées à qui tout manque. Et la capitale de la région, Goma, est menacée. La première urgence est humanitaire et nous y travaillons avec nos partenaires européens. Et j'ai eu à plusieurs reprises et le président Tshisekedi et le président Kagame sur ce sujet. Je voudrais ensuite rappeler 2 principes fondamentaux. L'unité, la souveraineté, l'intégrité territoriale du Congo ne se discutent pas. C'est notre position constante et cette position n'a pas changé. Deuxièmement, il n'y a pas de 2 poids 2 mesures. La guerre dans l'est de la RDC ne doit pas être une guerre oubliée. C'est pourquoi j'ai passé autant de temps à parler avec chacun des acteurs et surtout que notre politique est de soutenir sans relâche le cadre des discussions que le Kenya et l'Angola ont mis en place. Et j'ai pu d'ailleurs aussi échanger avec les 2 présidents pour soutenir les médiations régionales qui se sont déployées. Nous avons d'ailleurs soutenu le déploiement des troupes kenyanes dès qu'elles ont pu s'installer. Nous en avons été, je dirais, à l'initiative diplomatique. Et j'ai encore parlé ces derniers jours au président pour unifier les différents processus de médiation régionale. Je reste convaincu que la réponse doit être collective et c'est précisément le sens des entretiens que j'aurai aussi avec mes homologues avant de venir à Kinshasa. Byibumbiye hamwe mu muryango wa East Africa bakagombye kuba bakemuye ikibazo cy'iyi ntambara ikomeje gutuma abantu benshi bahunga, abandi bagapfa hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ndetse Macron ateganyijwe kuza muri kino gihugu cya RDC mu minsi mikeya cyane, harabura amasaha gusa ngo abe yageze muri RDC. Ariko kandi mbere yuko haguruka, ibi ngibi ni bimwe mu byo yabanjije kuvuga. Ari kuvuga
avuga cyane cyane ku ntambara zikomeza kugaragara muri Afurika. Nanone yongera aravuga ati sinibaza ukuntu imyaka 30 ishobora gushira iki gihugu cyo muri gihugu cya Kongo kitarigera gitekana n'umunsi n'umwe, ngo numva ko habaye imitwe myinshi yitwaje intwaro muri iki gihugu, ariko kandi nkibaza n'impamvu ki iyi mitwe idashobora gucika muri kino gihugu bikanyobera. Yakomeje avuga ati cyakora ibyo ari byo byose, ibya mbere na mbere, umutwe wa mbere tugiye guheraho tusaba guhagarika intambara ni M23, igomba guhagarikwa ndetse n'abayitera inkunga nabo bakazihagarika, kuko nta mpamvu yigaragara n'imwe M23 igaragaza irimo kurwanira. Ati byanze bikunze nzava muri RDC ndetse mbanjije kugerageza kuganira n'abo bategetsi bose, noneho turebe ikintu dushobora gukora kugira ngo intambara ihagarare iri muri RDC mu burasirazuba. Abantu benshi bakomeje guhunga, yewe n'ubu ngubu turimo turakubwira aya makuru, imirwano yo irakomeje muri za Sake ndetse na Masisi. Kuva mu gitondo imirwano yumvikanaga, kandi nanone itigeze ibasha no kumva ngo hari imbunda ntoya wumvaga gusa, zose wumvaga ari imbunda ziremereye cyane, dore ko mu rukerera rw'uyu munsi nanone habonetse indege ebyiri z'igihugu cya RDC cyane cyane za kajugujugu, nanone zagaragazaga ziri kumisha urufaya rwinshi mu birindiro by'ingabo za FARDC. Erega nubwo M23 iba ivuga ko niyo yabahagaritse imirwano ku ruhande rwayo, ariko FARDC iranga igakomeza ibataka, ahubwo bigasa naho iba yabonye imbaraga zo gukomeza kurasa kuri M23. Ni kenshi M23 nayo ikomeza kuvuga yuko ishotorwa na FARDC igakomeza iyirasa. Rero yayirasaho nayo ikazanzamuka igatangira kwirwanaho, dore ko bavuze ko batazigera batuza mu gihe icyo ari cyo cyose FARDC yakomeza kubagabaho ibitero. Ati byanze bikunze tuzajya natwe duhaguruka turwane nabo. Hashize iminsi